Mu kugera muri uyu mudugudu wa Bihinga ari naho irida mu gihari riherereye twasanze abaturage batabaye ari benshi ndetse n'inzego z'ubuyobozi zitandukanye zari zamaze kuhagera ishami rya polisi rishinzwe ubutabazi bwo mu mazi bari batangiye gushakisha umurambo w'uyu mwana uyu mukecuru wabanagananya kwigendera yadutangarije ko umwana yari yaturutse mu rugo mu gitondo amutumye kujya gushaka amazi yavuye mu rugo hari mu masaha moya ndetse mohereje kuzana amazi hari yabihinga hafi na kaburimbo ejo yari yagiye avoma amazi ya kano kuko tumaze igihe tudafite amazi noneho mubwira ngo ajye kuvuza nayo yaraje yo ariko ngira ngo muri we yumva ari buyazana avuye ku ishuri habaye akanya gato narindi mu nzu abana bajyanye nawe babonye aguyemo kubahire ko baza biruka n'ibivomesho baraza rero babwira abana hanze numva barampamagaye narindi mu cyumba cyanjye barambwira ngo ubundi tumwita bebe ngo bebe aguye mu mazi akukanya turaza amasaha yari hafi cyane kuko ariko mu rugo nibyo nzi ko yahavuye saa moya abaturage bababajwe n'urupfu y'umwana yapfuye ariko nanone bagakomeza gusaba ko ahaherereye aya madamu hose ba nyirayo bakwiye kuyacungira umutekano kugira ngo adakomeza kubatwara ubuzima oya hari izindi ngamba zafatwa zirimo nko kurikorotira cyane ku buryo hajyaho n'urugi bagafunga n'ingufuri ariko ntibarifunge kuko nanone umushinga nk'uyu nguyu niba leta itubwira ngo tugerageze gufata amazi igihe cy'impeshyi tubashe kuhira imyaka yacu twe kugira inzara ntabwo twarisiba ahubwo hafatwa izindi ngamba zikakaye zo kurizitira ku buryo hanafungwa cyane hakajya hunasenyenge mbese ibi byago biduhaye isomo abana bamaze iminsi baza kuvoma muri ridamu ariko noneho ukuntu tubonye ukuntu ibi byago bibaye ukuntu ibyago biduteye bije nibura iri damu mu cyifuzo cyacu nk'abaturage byakabaye byiza kugira ngo iri damu nyiraryo arikorere sekirite kugira ngo atazagira n'undi muntu ritazongera kuduhekura iri damu bakabaye bashaka senyenge bakarizitira bagashaka n'urugi bagashyiraho bakajya bakinga n'ingufuri nyiri dama akaba ari uzajya ubyikoreshereza ku giti cye umwiringirwa Emmanuel ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kabarore nk'umwe mu bayobozi bari batabaye nawe yaje kwemeza ibyaya makuru cyo twakoze twitabaje inzego z'umutekano urwego rwa polisi kugira ngo baze kudufasha twirinda ko hajyamo abaturage batabifitiye ubumenyi bw'amazi nabo bakaba byabagiraho ingaruka zo guhitanwa n'amazi so twiyambaje inzego rero zibishinzwe nabo baje badufasha kumukuramo ariko bamukuramo yarangije kwitaba Imana umubiri we wanya kwigendera utwawe he kuri ubu ngubu hakurikiye iki nyuma yuko kubona yego nibyo nkuko bisanzwe urupfu nk'uru rutunguranye hakorwa procedure zo kumenyekisha cyateye urupfu nibyo dukoze dufatanyije n'akarere baduhaye imodoka kugira ngo dufashe umuryango wagize ibyago mu buryo bwo kufata mu mugongo ubwo uruhare rwa leta karere kaduhaye imodoka kugira ngo tubafashe ajyanwe ku bitaro bya Kiziguro akorerwe isuzuma hanyuma nagaruka tujye muri procedure zo kumushyingura naho kubigendanye n'icyifuzo cy'abaturage bavugaga ko ahari aya madamu bakwiye kuyacungira umutekano nabyo yabigarutseho agira ati kandi kubihari urabona ko yari korotiriye hariho ariko abana bapfumuraga bakinjiramo imbere bajya gushaka amazi ariko gusa yari korotiriye n'ingamba noneho dufashe zo kukorotira neza kugira ngo ashyireho n'urugi kugira ngo atazagira umwana wongera kuhavogera uko yishakiye icyo dukoze ni ukumenya aho ziri hose hanyuma tukanagenzura uburyo harinzwe kugira ngo hatazongera guteza impanuka nk'izi ngizi ubwo twaturukaga muri aka gace abaturage bari batangiye kwikusanya ngo batabare ndetse ngo banashyingure uyu murambo wa nyakwigendera ariko nanone umubare munini w'abaturage bakomezaga kuvuga ko kuba bamaze igihe kinini muri aka gace badafite amazi bakoresha ari bimwe mu bikomeje gutuma bavoma amazi aho bayabonye hose ndetse bikaba bitangiye no kubatwara ubuzima bagasaba inzego zibishinzwe ko bagira icyo bakora nabo bakabasha kubona amazi meza bakoresha mu gihe bavuga ko mu gihe bitabaye barakomeza kugira impungenge bitewe n'uko n'ubundi bakomeje gukoresha amazi badaha mu bice bitandukanye umuyangi Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo
Aha hani mu kagari ka Remera mu murenge wa Gasaka hari ikibazo cy'umuturage witwa Bazubagira Clementina. Uyu muturage avuga ko ngo iki kibazo kimaranye igihe kirekire, ni ikibazo kijyanye n'amakimbirane ashingiye ku butaka uyaburanye kuva mu mwaka 2005 kugeza ya magingo. Umuturage avuga ko ngo iki gihe cyose amaze aburana mu nkiko zigiye zitandukanye yaburanye na se wabo witwa Bayagambe François uyigaruriye umutungo w'iwabo umaze ngo akawugurisha ngo awita karuwe. Uyu Clementina ngo yahisemo kwitabaza inzego zitandukanye geza no ngo bitabaje inkiko. Mu nkiko hose ngo bagiye baburana uyu Clementina yagiye atsinda se wabo Bayagambe François kugeza naho ngo yaje kubona kashe muruza imuhesha ibye, ariko ngo kugezana n'ubu ise wabo ngo yanze kumuha imitungo ye kandi ngo yaramutsinze mu nkiko. Ikibazo ufite ni urubanza naburanye na data wacu Bayagambe François. Uraburana twaburanye muri 2005. Urubanza nagiye inkiko zose narazitsinze, urwibanze narutsinze, urwisu bagenda bajurira ndabatsinze, hose aho hose narabatsinze, tugera n'i Nyanza ndabatsinda n'ingingo nshya ndazitsinda. Ubwo maze kubatsinda bari baraguze ibisambu banze kuvamo, banga kuvamo, habaho n'irangiza rubanza naheza kashimuruza nabwo ndaburana n'uyu munsi banze kuvamo. Kuva muri 2005 hose mburana kugeza n'umunsi, kugeza nta rwego na rumwe ntatakiye. Nanjye rero nkaba naragize akarenga cyakora icyo umuhungu baburanye mu rukiko rw'ibanze umuryango wa Bucyana ariwo wa madamu Batsinze bajurira mu rukiko rwisumbuye naho arabibatsinda bajurira mu rukiko rw'i Nyanza, urukiko rukuru rwa Repubulika y'u Rwanda naho arabatsinda. Bajurira ingingo nshya nazo barazitsindira, n'irangiza rubanza rirakorwa 2008. Uyu muturage avuga ko ngo akimara gutsinda se wabo mu nkiko Bayagambe François ngo ahubwo ngo yahisemo kujya kugurisha imitungo, ariko ngo abayiguze kugeza ubu nabo ngo baheze mu gihirahiro. Kandi uyu muturage agaragaza impapuro zerekana ko yamaze kumutsinda mu nkiko akwiye guhabwa umutungo. Kugeza kuri ubu uyu muturage aratabaza inzego zitandukanye uzeye zamutabara mu maguru mashya maze ngo abashe guhabwa ibyo yatsindiye. Kuko n'abavunyi baje n'ahangaha baravuga ati bakurikirana icyo kibazo, bahita batambama ngo bagiye kuburana, bagiye gutambana urubanza. Ngewe mbona naragize akarengane gakomeye, aba nagutuma ngo inzego zose nta rwego ntiyaka. Nanjye umbwirire nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nanjye akwiye kundenganura bazakurikirana ikibazo cyanjye, nanjye bandenganure rwose kuko nararenganye. Ikintu cyaba kibyihishe inyuma ni uko njyewe ntavuga ngo ibitekerezo byanjye bampa agaciro, nk'ubu nk'aho bagombye kumpesha ibyanjye uwo muntu yarongeye arareka. Kandi murebe iyo myaka yose ishize uwo muntu afite ibyo bibi. Kandi ikindi nifotoza ninjye wafotoje ubwo butaka, ariko nanone muzi nta kintu nagukoreramo. Tukifuza yuko twarenganurwa umuryango watsinzwe wabuze watsinzwe. Ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha uyu utunga gatoki n'uyu muturage, ariko batubwira ko ngageze mu zabukuru atabasha kuvugira ku murongo wa telefone. Ariko tuvugana n'umukobwa we yavuze ko ngo ibi byose ari bihimbano, kuko ngo urubanza ngo rukiri mu rukiko ruzaburanwa muri mata muri uyu mwaka. Urubanza cyakora uko mbyumva rwabayeho, rubayeho rero baranarutambamira ururi mu rukiko, ntabwo rwigeze rurangizwa rwose. Jyewe nzi ko ari uko bihagaze, kuko ari kugeza kwa kane niho baraswa nyine azaburana n'abo ngabo umukobwa wa Farasi. Kugeza kuri ubu umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Nyamagabe ngo tubabaze byinshi ku by'iki kibazo cy'uyu muturage ugaragaza ko yatsindiye imitungo, ndetse inkiko zikaza gutanga umwanzuro y'uko ariwe ugomba gufata imitungo yatsindiye. Ariko uwatsinzwe kugeza na n'ubu akaba aranze kuva muri iyi mitungo, ntabwo higeze batwitaba. Ariko ubutumwa bugufi twabandikiye nabwo babusomye ntibadusubiza, mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Hirya no hino hari kumvikana ibibazo bya hato na hato by'abaturage bagaragaza yuko mu nkiko baba baratsindi imitungo yabo baba bamaze igihe kinini baburana, abatsinzwe bakanga kuyivamo. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha nindi mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Gasaka ndi mu ntara ya Majyepfo. Tari
tariki 17 mata 2023 mu cyumba cy'inama cy'umujyi wa Kigali nibwo hateraniyemo inama yahuje abanyamakuru ndetse n'abayobozi mu nzego zitandukanye bo mu mujyi wa Kigali batangaza ko amaze asaga 2027 abarirwa mu mirenge itandukanye igize umujyi wa Kigali bagomba kwimurwa bwangu ngo kuko aho batuye hafatwa nk'amanegeka bishobora no kugira ingaruka ku buzima bwabo. Ni icyemezo cyahise gishyirwa bwangu mu bikorwa abari batuye mu bice bitandukanye. Bamwe mu bakodesha bahabwa 30,000 by'ubukode naho abari bubatse bagahabwa amafaranga 60,000 bivuga ko bagiye gukodesherezwa igihe kingana n'amezi 2. Ubuyobozi bwakoresheje iteganyagihe bavuga ko hazagwa imvura idasanzwe. Bamaze kwerekana ko hazagwa imvura idasanzwe babigira ikibando. Abaturage imitungo yacu irangizwa. Haje gusenywa n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali tukaba twarakorewe akarengane gakomeye cyane aho ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwaje bukadusenyera amazu nta nteguza batabanje kutugisha inama bamara kudusenyera amazu bakasenya mu izina ry'uko batwimuye kandi batwirukanye. Ubu rero bamwe muri twebwe bakaduhereza 90,000 byo kujya gukodesha none tumaze amezi 4 banyiramazu twagiyemo badusohoye mu mazu turi gusembera turara hanze abagore b'abagabo bare bamwe baragiye mu buryo nari ntuyemo aho hantu nari nibereye rwose hari hanambeshejeho nta kibazo. Noneho byongeyeho ndi kimuga. Ku ruhande rwabo bavuga ko iyi ntimba n'ishavu n'agahinda bafite icyifuzo cyabo cyakabaye kibiki. Ikintu twifuza ku rwego urwo rwose mu nshingano z'urwego rw'ubuyobozi. Twasaba umuyobozi wese ubuzima burahenda. Kuba Kigali noneho nakarusha. Nk'abantu twabashije gutunga amazu twifuza ingurane. Ariko ingaruka zatugezeho nubundi abana ntibakiga abantu bari hanze abantu bamerewe nabi icyo badufasha nibagiraho batwerekeza nk'abanyarwanda umunyarwanda ufite agaciro mu Rwanda bavuga batarahana kandi utwo tuntu twari tuntunze mbere none ubu nta nakamwe mfite ntako nshingiyeho ndi ikimuganda urabona ndanakuze ngeze ubwo bumuga nasigiwe na genocide. None nkaba nibaza nkisubiza nka buri aho umva nahonje. Ni ukuvuga ngo ni mututabare mutuvuganire leta ifata ingamba zifatika rwose baduhe ubuhungiro birarenze nta wavuga ngo turi mu buhungi nta buhari ni baduha ahantu ho kuba baduha ingurane mu byacu uko turi aha ngaha buri wese yari yirwanaho n'umutungo yari afite none imitungo yagiye nyomberi. Ubundi twebwe icyo twifuza turifuze ingurane rwose hari nk'abapfakazi hari imfubyi urumva twagiye rwose tugenda naneguza tujya utazi iyo tujya ariko icyo twifuza nuko mwadutabariza nyakubahwa perezida wa Repubulika katurwana nk'umubyeyi wacu. Twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bugiye gufasha iyi miryango y'impuhwe mu duce dufatwa nk'amanegeka kuri uyu musaraba batengatiye. Inshuro zose twagerageje kuvugisha umuyobozi w'umujyi wa Kigali ntitwabashije kumubona ariko ubwo azagira icyo badutangariza ku cyo bagiye kubafasha tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata. Umujyi wa Kigali wari watangaje ko muri aya mazu 87.85% ari abakodesha naho 15% akaba bari batuye. BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.